السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وأستاذنا ومعلمنا محمد ابن عبد الله رسول الله فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد يوم الشيمية الله سبحانه وتعالى كان سفيراً محمد صلى الله عليه وسلم ترسب الله سبحانه وتعالى قدوشنا وقرقوا بي kuzageza duhuye nawe subhanahu wa ta'ala abavandimwe islam dukomeza isomo ryacu mu gitabo cy'uburere bwa kisilamu twarebeye hamwe mu bihe byashize turebe kuri kwa allah subhanahu wa ta'ala n'uburyo tugomba kukunoza n'uburyo tugomba kugushira mu bikorwa uno munsi bizini llahi ta'ala kuri tariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa cumi na rimwe umwaka w'igihumbi kimwe magana ane mirongo ine na kane tugendeye ku matariki ya ari aribyo bihuza na tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu turi bukomeze isomo ryacu rero turebera hamwe noneho ukuri hakuna biyi sora alaahi wa saramu ara umati ukuri ntwa muhammadisora alaahi wa saramu tuyigomba twe nka umma kubera ko ukuri kwe kuri twebwe nkuko tubibone yarakuduhaye ni ukugezaho ubutumwa kandi akabyitwaramo neza عد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين تكون دا كجوم فيوكو عند جيزو الله سبحانه وتعالى يا مهاي ييتو جيجيه أتجيرنا ما زور يدخو الله سبحانه وتعالى أتوي يي يتانجرا الدين يا الله سبحانه وتعالى ukuri ko kuyitangira arayirwanira kugeza Allah wa taala yongeye kumuhamagara amuvana ku isi muvana w'ibisilamu rero nk'uko twarebeye hamwe ukuri kwa allasupanabuhatahra birakwiye ko tumenya mu buryo bwo hejuru ukuri inyuma y'imana muhammadisilamu wa layisilamu tugomba tugomba kwiye hamya neza yuko umuntu akurikiranya amasomo ya mbere yikuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala nana kurikira aya masomo yikiciro cha kabiri yikuri ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ongo byanze bikunze nibagamije kwiga koko nkuko do iri somo twarifunguye hari cyo bizamufasha mu myubakire ya imani ye rero linabi sallallahu alayhi wa sallam alayna huquq kathira نيمان محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم هروكوري دكوية كويها نكون شتاني قائمة على الإيمان به صلى الله عليه وسلم وكوكوري قرآن قاش قم برنو كوية الله سبحانه وتعالى أقول نيكم فوقي بيقوي بيلي مغب مرايك كوكوري قرآن قاش قم برنو كوية ميرا كوية ميرا إنما محمدين صلى الله عليه وسلم ربنا يا اسلام ان محمد صلى الله عليه وسلم واكون زي كويونا الله رافق امري سوره الاعراف ني ايه يجي من تنو ناني. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل يا ايها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون إني آية, آية

bose ku munsi w'imperuka bazabiryozwa kandi nta muntu wakwemera imana atemeye intumwa ze kandi intumwa za allasuhanahu wa taala nta byo gutoranya muri zo zose tuba tugomba kuzemeraho niyo mpamvu uba uyu mu isilamu ushimira allasuhanahu wa taala kubera ko ntabwo wakwemera muhammad inshuro allahu wa layhi utemera yesu utemera isabune maria nk'intumwa umuntu hakana yesu isa ibn mariiam nk'intumwa y'imana uwo nguwo ntabwo abayemera imana allah subhanahu wata'ala nta n'ubwo abayemera eh intumwa Muhammad sallallahu alayhi alihi wasallam ku muisilamu ro nine mikomeye cyane ubwo rero allah arabyira y'imana ngo nibyira abantu bose muri rusange yuko ari intumwa ya allah ko bagomba kuyemera bose allah we ufite ubwami bw'ibirere n'isi ayindi mana ikwiye gusengwa mu kuri usibye we n'utanga utanga ubuzima agatanga n'urupfu allah yakomeje muri aya muri surat Araf ijana na mirongo itanu n'umunani gufaa aminu birahi wa rasuri nimwemere ni itegeko kuri mwebwe kwemera allah ni intumwa ye muhammadisorawaho wa alayihiyubasiramu anabiyir'umeyyi intumwa itari izi gusoma ibyanditse ahubwo ibyo yasomaga wa allasuhananawata yari yarabishije mu gituza cye mu mutima we mu mutwe we yabisomaga bikwiye mu mutwe ariko ibi byo gusoma ibyo kwiga mu ishuri ibingibi ntabwo yari ibizi inyweyimana iriho amategeko y'imana wa allasuhananawata yari yayishyize mu mutwe wayo kuvuga ngo niba ari korani yose yari azi kuyisoma neza nta gutegwa biri mu gituza cye biri mu mutwe we bikura mu mutwe yarayifashe hehe mu mutwe ariko ibyo gusoma byo kwandika ibingibi ntabwo yigeze yiga niyo mpamvu byabaye ibitangaza kuvuga koroani akayisoma yisobanura akayisobanurira abantu kandi aho yavukiye batari yigeze bamubona agiye hehe agiye kwiga ati rero yari intumwa itari itari izi gusoma ararari y'ukumino birahi wa kalimati ni intumwa yemeye allah ntabwo ibyo yavugaga yabivugaga ku bwayo ahubwo nayo yemeye allah yemera n'amategeko abasobanura yimanuriraga Allah araravuga ati rero watabi ni umukurikizi ni umukurikire mukurikiza ibyo yabazaniye lclakum tahtadun nibwo mwabona kuyoboka mwislam mwiza rero agomba kuba ayoborwa n'amategeko cyangwa sen'umuyoboro bitumwa imana muhammadi solى allah aalaih waslam fla yasiح iman cabdi hata yuؤmin birisalatihi wyashhad binubuwatihi ntabwo ukwemera كم بهو، محمد صُلَى الله عليه وسلم أكنها من أوهانوز محمد صَلَى الله عليه وسلم. اكين إنهما كويها وتعظيمه، قائمة على الإيمان به صلى الله عليه وسلم وتعظيمه. ni ukuyihereza ubuhambare bwayo bamwe wa isilamu intumwa y’imana irahambaye tuzabireba uburyo ngo tumwemere ariko noneho tunahereza ubuhambari ntimwaye muhammadizwa rw'abasiramu imwe ikiriho abantu bajya kuyisura abantu bahuraga nayo abantu baganiraga nayo bayihaga ubuhambare bukomeye cyane uno munsi rero kuba tutahibona ngo duhure nayo mu nzira tugomba guhereza ubuhambare ibyo yasize kuko amagambo yayo yose yaranditse ibikorwa yakoze byose biranditse ubwo rero ikikureba ikindeba ni ukwiga no kumenya ibyo yasize tukabiha buriya buhambari yavuga tukayumva ibyivuze ibyo batubwiye yavuze tukabishyira mu mitwe tukanabyubahiriza tukanabyicishaho bugufi ikindi ni wa nusurati ni ukuvugira no kuvuganira inywe y'imana muhammadisita wa rwawu wa ariyi umuntu ntiyemere uwasha kwitesha agaciro umuntu ntiyemere uwasha kwitesha agaciro ahubwo agahagarara kigabo ahangaha ni injiramo kutemera uwo ari we wese ubasha gutesha agaciro ibyo umwanya wa muhammadisirawahu ariyayihiyi wa salamu niba ufite ubushobozi bwo kubihagarika mu buryo nyabwo bwiza ukabihagarika avuga ati oya ntabwo inyuma y'umwanya wa muhammadisirawahu ariyayihiyi wa salamu mwagumya kwitesha agaciro kandi wenda mfite ubushobozi bwo guhagarika ibingibi musigeho eee ubwo ngubwo nibyo yazanye nibyo yatwigishije tuzemerere umuntu wabitesha agaciro hari igihe ubona abantu babikerense babibona ko ari ibintu bisanzwe ariko buriya mu kigaragaza imana z’umwemeramana harimo no guhereza agaciro ibyo n'umwemerera muhammad israel wasilamu yazanye wakiteda ibi harimo noneho gukurikiza ibyo yatuzaniye watibaye israel wasilamu harimo noneho no kuyoborwa n'ibyo yatuzaniye bamwe mu isilamu وخير من اقتدى به صلى الله عليه وسلم أصحابه أوان ثم أن بربا محمد صلى الله عليه وسلم مبرج وغاني أبكو مبرج وبري كمرون أبان بربي بان زبازا نابا سانجي نجندو يبجو وتبدأ من رفتو بدغاي مريم تسين دا دوارة تغارو كهو يأيوبج أو سانجبان ويبيها أنجا غزا كفوان غبا سانجي نجندو نمائمان محمد صلى الله عليه وسلم ngo bamukurikiye mu buryo bwo hasi ngo ntabwo bamukurikiye mu buryo bukwiye ngo bamwigometseho bagashaka kuzana inenge ntoya za kimuntu bashaka gusebya abasangirangendo b'intumwa y'imana muhammadin wa rwanda wa rahe wa salamu ko batakurikiye intumwa mu buryo bukwiye ariko bikarangira aribo basebye kubera ko nta muntu ubungubu uri hano kuri uru rwego wagereranya imani ye cyangwa se gutunganya ubuyisilamu bwe ntabasangirangendo bimwe mu mpamvu abahamagiza wa laboratwari wa salamu niyo mpamvu rwose abahamagira ati yabatoranyije ntiyatoranya twebwe cyangwa se weho babe bahari kuri kiriya gihe kubera ko ntiwabimenya n'iyo uza kuba uriho cyangwa se ndiho ntago wamenya ko umutihani bahuye na wo ibigeregeranyirizo byo kwakira ubuyisilamu no kuburwanira no kubivuganira ntabwo weweho wahamya yuko wenda wari kubishobora birashoboka yuko byari nuko kunanira ubwo rero umuntu muri kino gihe kwishyira imbere ati ngewe naba mwiza kurusha abibakarira by'abantu ngewe niba mwiza kurusha omari ngewe niba mwiza kurusha osimani cyangwa se ari cyangwa se salimani farisi cyangwa se abiburayira n'abandi ibingibi ni ukubesha ubwonko bw'umuntu kubesha ubwonko bw'umuntu

hari imvugo ya urwa ibn mas'ud althakafi yigeze kuvuga yar akiri umuhakanyi icyo gihe yabonye imibereho yabasangira bumwe bimana muhammadi sal allahu alaihi wasalam akiri umuhakanyi aravuga ati ayi kaumi abana abantu bo mu ruhe rwego n'abantu bameze gute aravuga ati wallahi ndahiye allah laqad wafartu ala almuluk ngewe nigeze kubona amahirwe yo kujya kubonana n'abami wa wafatura na kayisara nigeze kubona amahirwe yo kujya mu bantu babonanye na kayisara yari umwami w'iroho icyo gihe kayisara bita kayizari abandi wa kisara hamwe na kisara wari umwami w'abaperezida kuri icyo gihe wa najyashyi

usohora abasangira ngenduburyo babanye n’umwa muhammad salamu aho ari abasiramu wasanga barayihaye ubuhambari barayihaye icyubahiro kuko abasiramu na muhatara yabitegetse abandi b'abasiramu rero natwe tugomba kumwubaha kumwubaha twabisobanuye ubungubu ni ukubaha amategeko ya yatuzaniye ubwo rero nkuko twabivuze mu bintu byambere tugomba kwibandaho mu kumuhereza kiriya cyuhe twanze n'uko umwemera iyo tubuzeze ko ni ugukurikiza ibyo yatuzaniye tukemera yuko ibyo hano yari ukuri tukagendera kure y'ibyo yatubujije kandi tugakurikira tugasenga abasobanura batahara ku murongo yaduhaye icya kabiri turarebera hamwe no munsi ni ari imanubi anawusorera allahu ariyahiwe wasallamu hatamu al’ambiya iwal mursaleen. nukwai yuko ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam wasu zirije abuwa hannu zirinin ruwa zo Niwe ni wewa masu zirije muru mutum a kogin dafa kuri kirana kuri nuhu ukamanuka no mu hannu zigahira kuri adamu ukamanuka wa wasu الله يلافوذ من سورة الأحزاب آية ميرون أتي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وبدو كوري إنما محمد صلى الله عليه وسلم yigeze iba se w'abagabo cyangwa se w'abahungu ye mu gitsina gabo cyanyu mu bagabo banyu ntawe inwemana muhammadin isa y'abasiramu yigeze ibera se ahangaha nujya muri sababunuzuri uzasanga hari uwitwaga zayidi inwemana muhammadin isa y'abasiramu yahaye ubufasha iwe mu rugo ikamurera abantu bagatangira kuyimwitirira yuko ari umwana we bakamwita ngo zahidu mbonyi muhammad ararabyanga aravuga ati buri mwana mujye mumwitirira se umubyara buri mwana agiye yitirirwa se umubyara nta umubyara umubyara buri mwana mujye mumwitirira se umubyara ubwo rero allasobanukba yabuzaga في ويزيد محمد صلى الله عليه وسلم هو قبض قبنا في ومبدع. الإسلام مرير. الله سبحانه وتعالى يوزي حكمة كويرقنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب في بشريته. بري, بري مو إبراهيم يبدأ القاسم نا عبد الله yabyaye kuri hadija radiyallahu anha na ibuni kafira hari imvugwa yamwe mu bamenyi yakomojeho ariko ifite ubundi busobanuro bivuga yuko no mu hashobora kuba hari n'abandi bana babiri uwitwa atahir na atayibu na yabyaye kuri hadija ariko bagapfa nabo bakiri batoya ariko bamenye bamwe muri siri bakavuga yuko izina atahir

fatima wahambye kuri se ariko nawe hashize igihe gitoya nawe yitaba imana allah suhanda wa wa ta'ala allah bose abahereze uburyamo bwiza nk'uko yabidusezeranyije nama ubwo rero imwe y'imana muhammadin ni yo ntumwa ya nyuma harimo na hikima abasobanurira wa ta'ala niba uzi impamvu abana babahungu batigeze babaho igihe kirekire wenda harimo abari kuzazana ibigeragezo mu bandi yuko nabo wenda baba intumwe niyo mpamvu bapfuye bakiri batoya kugira ngo icyo ngicyo kitazabaho alayese abishimangira rero aravuga ati ntabwo muhammadisho allaha wa alayese yigeze aba umugabo cyangwa se ise wa bamwe mu bagabo muri mwe bwe ntabwo byigeze bibaho warayatinda ahubwo yari irasura allahi yari intumwa ya allah

بريمو نقول مني سطيم هروكا نقول شمائل أو محمد صلى الله عليه وسلم أكون هاملا زازا أموري موي نعم مقولون يوم فيكنى محمد صلى الله عليه وسلم نيو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم يا أخي أبو داود وابن ماجة أيمام ألباني يقول حديث صحيح وإنه سيكون في أمتي كذابون كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعد وإمام محمد صلى الله عليه وسلم يرى فوزي ngo mu by'ukuri hazabaho muri iyi oma muri iyi oma yanjye ni ukuvuga ngo bano bantu natumweho yaba ari abanyemera nk'abayisilamu n'abandi batanyemereye bakampakana kandi bose bahagombye kunyumva kubera ko nabatumweho ngo hazabaho abantu b'abanyabinyoma mirongo itatu uyu mubare ni umwemane wa muhammadisima wa wasilamu yarawuvuze ariko noneho bikagaragaza yuko yawuvuze ishaka kwerekana yuko bazaba benshi kandi koko kubabaye benshi abantu bita ngo ni intuma abantu bita ngo ni abahanuzi umwemane uravuga iti abangaba ni ababeshye ni abahanuzi b'ibinyomakazabuna barabeshya n'ubu bwinshi bwabo kuruhu miyazura umu anahuna ngo muzajya mugenda mubumva buri wese azavuga ngo ni umuhanozi n'umpanuka uyu ni umunsi ku gihugu gifite abahanozi ejo bundi ntiribwo ntarebaga tujye tunashimira n'abasobanuro batandukanye turabayisiga kuko dufite ibingibi byanditse ntabwo twakwemera uwabikinisha ntiribwo ntarebaga ejo bundi hano hino hirya muri kenya muri Kenya hano bavuga ngo hari Yesu waje ngo watungarebe wari gukinisha abanyamakuru ari gukinisha abantu alhamdulillah n'abandi tujye dushimira ku bu kuko dufite ibintu biranditse biri mu bitabo inyuma y'imana ati uyu niwe ntumwa wa nyuma ntihagire undi uzaza kubeshya ngo ni intumwa ibi ni amategeko yacu yanditse nta wabikinisha uretse twebwe kuko intumwa y'imana irazwi ifite ababyeyi bayibyaye ifite aho yavukiye ifite igihe yapfiriye ifite ibyo yatubwiye ifite uburyo yatubyaye aho tuzongera guhurira tawakinisha ngo aze gukinisha nka byiyongere umwaya imana ntawe abaho muri isilamu ariko kubera ko ayandi madini yadafite ibiyarinda kuko uw'isilamu ufite uburyo burinzwe mu myandikire niyo yamuvugwa n'abantu bose baza babikinisha ngo yagiye no mu nkiko ngo arabisobanura ngo akore ibiti ngo niyesu ukabisanga niba babipime ngo bazane undi yesu nta uw'isilamu wizi inyandiko ntabwo bizakuvu imbere izi ntabwo wabikinije ubwo rero ntibigaragaza nyine ibyo mu byabo nyine by'ayo madini yabo umuntu akaza ngo niyesu bakajya hariya ngo yesu ngufite ngo n'umugore ngafite ngo n'abamarayika bo muri kenya hariya tu babategereje sadaka amaturo y'abantu badasobanukiwe nyine babazaniye b'imikino urabona ibintu byose muri iyi byose byabaye ha komedi ibiryo muri iyi minsi byose byabaye komedi abantu telefone ibiti mu mutwe ibyo ari byo birenga komedi n'ubuyisilamu rero izo komedi ntabwo wazikinamo n'ubuyisilamu izo komedi ntabwo wazikinamo imwe impande yabo zitabungaho bose ni ababeshye ni ababeshye ngo ruhu yazi umu andi naho na buri wese azaza abeshya ko ari umuhanuzi murabizi hano uganda hari abahanuzi b'itero muri Kenya nyine ni ibyo ngibyo kumva na ba yesu baje sinzi aho ariho hose za gana za kodivari

wese kuza ngo ndi intumwa ngo ndi umuhanuzi ntuzi ngo ndakubwira ngo ibizakuba hejo ngo umugore wawe ejo wundi ujya kumuzana ngo mwigeze kujya ahantu ku mazi ngo yingure uko uva uwa mukuri apana apana akizinga akizinga iyo mu isilamu urabona abo isilamu bafite amategeko yanditse umuyoboro uwo ari we wese areba ko udafitemo amanyanga hagati yabo ntapu n'ubundi uravuga muri hadisiye ngo wa ana hatamu ninzu usojereje abahanuzi bose la na birya ba izabaho nyuma yanjye aba bandi bose ubona bose nabo nabo kubeshye none iyo haje ari abantu bafata abakirisitu bakabakeneraho iyo haje umuntu wigize noneho intumwa ariko kuvuga ngo avuye mu bayisilamu eeeh ahonguwe abona yashyushye kubera ko arwayango rwabo rwo kwanga abayisilamu

برأقاطير وأقوينه به وبيشترى باي إسلام كورتي كجدا يطرس أقوله، إذا إني أشطر غيره يبو الله أجمع المسلمون على أن من ادعى النبوة بعده صلى الله عليه وسلم فهو كافر كاذب يستتاب. fayinitaba wa irakutira kafira abayisilamu bose bose baba bakagera bose baba bakagera bemeye yuko nta muntu waza ngo avuge ngo afite ubuhanuzi cyangwa se ngo ni intumwa nyuma y'intumwa muhammadisirawaho wa layisilamu ntiwabigerageza abayisilamu bose bemeranyije yuko uwo nguwo aba ari umu benshi ni n'umuhakanya iyo abikoreye ahantu hari amategeko y'akisilamu yumvikane neza iyo abikoreye ahantu ari amategeko yakisilamu baramufata bakamufunga bakamutegeka kwicuza kuri icyo cyaha yakwicuza akagumya kuba umuyisilamu yakwanga kwicuza ubu ngubu igihano cye baramwica kubera ko aba yahakanye yanavangiye yanabeshye rubanda ko nawe afite ubutumwa kubeshyira imana ni igihano muri ubu buryo nguri ntumwe mu mategeko ya kisilamu hari amategeko ya kisilamu yakurikizwa ubu ngubu baramwica wabikinisha hari amategeko kabisi ya kisilamu mu mategeko mpanabyaha ya kisilamu harimo yuko umuntu atapima kubeshya ngo yabonye ubutumwa cyangwa ari kubonekezwa nyuma y'inama y'abahamagisi wa abasiramu bigire ubyumvikane ariko ahandi nyine